Aha, numva ukuntu ariko mba ninjira ndibwirishwa ngo aha, ukagira ngo nyine hari ibindi twari turimo. को घायल करके Antara yakomerekeje umwe mu bapolisi bacu, yanacitse saa twe dusoreje. Eh? जाते Ngwiki tudutange episode ya 175. सासू माँ को नुकसान Eje, ni ukuri nyizera. किसी भी हद तक जा सकती है। Antara nta kintu atakora kugira ngo ababaze mabukwe wacu. ना होगा। Tugomba kugira ikintu dukora rero. देखिए, आप लोग अपना प्लीज ख्याल रखिए, हम Nimurangare. करने की कोशिश करें। Turi gukora ibishoboka byose ngo turebe ko twamufata. Nabo ntabwo bicaye hamwe gutyo gusa, ko nyine niba bakomerekeje uyu guhamagara Gudani, telefone ntayiriho, yamwiriyeho. Dore ngo telefone ahita ayikuraho. मैं उनके घर का Ko iki telefone ye itariho, kamugerageze mpamagare telefone y'iwabo, za zindi zo mu nzu. Guddan सासू माँ के घर का फोन भी Nta muntu n'umwe uri kwitaba icyo kibazo kugira ngo amumenyeshe, amubwire ati nyamara byakaze, witonde, ntabwo ngomba gutuma hari ikintu kiba kuri Gudani. कुछ नहीं होगा गुड्डन को। Nta kintu kigomba kuba kuri Gudani. Turuga tugende, tugende tugaruke hakuno. Sasa yageze ahangaha asanga bari guteragurira hejuru ibintu. Ni Gudani, Gudani, Gudani. जी को अपनी गलती का एहसास हो। Ejenega n'ubundi ikosa rye yamaze kurimenya. Kuki ubundi wasohotse muri iriya nzu? मेरी Ha, baramubonye. अपने ससुराल वापस चली जाओ बेटा, वो भी तुम्हारा अपना घर है। Urugudani ruriya ni rwo rugo rwawe, ugomba gutekereza uko ugomba gusubira. Ntabwo najyayo, murekere kunsaba kujyayo. पर हम अपना कुछ और देख लेंगे। OK, niba mufite ikibazo ndaza gushaka ahandi hantu ntora. मेरी बात सुनो तुम। Ariko se Gudani wanyumvise? Arebye ku ruhande uwo adashaka gusanga yaje kumwirebera. Ah, arabyimba, arabyimba. Aha, niko di, yego, aha. हमारा फोन क्यों ऑफ है? Kuki telefone yawe itariho? नहीं उठा रहा है, क्या हो रहा है? Ibaze ko nta muntu n'umwe uri kwitaba telefone mu rugo. होगा यहीं। Ni ikihe kibazo? Turahuze. पे क्यों लग रहा है? Guddan Kuki ndeba hari ikibazo? से फरार हो चुके हैं। Umva, Gudani we, Antara yamaze gucika, amaze no kurasa umupolisi, yacitse. Yari ari gukina mu bintu bikomeye. तुम्हारी जान Kandi urabizi ko uri mubi cyane. का कम इतनी। Ni ukuvuga ngo ubuzima bwawe rero buri mu kaga kubera we. Ugomba kuza tukajyana, ugomba kuza tukajyana. मतलब ये ना आप Sha, urikunda, urikunda. हमें वापस ले जाने के लिए, वापस ले जाने के लिए, वापस ले जाने के लिए। Ni gute waza ukabeshya ikintu nk'icyo ngicyo kugira ngo ntware? Ntabwo turi bujyane ngaho. Dore ngo Gudani ahita abihakana. झूठ नहीं बोल रहा। Gudani, ntabwo ndi kubeshya. सच में फरार हो चुकी है। Antara yamaze gucika abapolisi, kandi uzi ukuntu Antara ateye, uzi n'ukuntu ari mubi cyane. Ubuzima bwawe buri mu kangaratete. Ngwino rero tujyane. नहीं जाना ना हमको। Ubuzima bwanjye nyine n'ubwanjye nakitaho, rero nta mpamvu yo kumangayikira. किसी सहारे के। Ntabwo nkeneye ubufasha bwawe, nimba ndi buze gukenera n'ubufasha. Ariko mabukwe nawe, bite byawe? भी कैसे लिया कि हम आपका सहारा लेंगे? Kuki utekereza ko naza kugusaba ubufasha? Ubundi urambabaje bihagije kubera wowe. अपने घर में नहीं रहने देंगे। Na papa wanjye ntabwo ashaka ko nguma mu nzu ye. क्योंकि Gudani, उनकी बेटी गलत है और उनके दामाद kubera yuko atekereza ko umukobwa we ari mu mafuti mu gihe umukwe we ari mukuri. Ni हमारी है, जबकि atekereza yuko ndi kukurenganya kuva ari we wababaje umutima wanjye, mwumve. और इतना सब क्या कम था आपके लिए? हाँ, Niba utarangize muri ibi byose, कि हमको दुख पहुंचाने। wabonye ko bidahagije, uza kongera kumbabariza nangaha. वो दर्द देने हमें फिर से क्यों आ गए जो दर्द हम बहुत पीछे छोड़ Kuki ubundi ugarutse ahangaha kugira ngo umbabaze कराना चाहते mu हैं? gihe njye nshaka kwikomereza ubuzima? Eh? Kuki, kuki? Bwira. क्या सुनना चाहते हैं? Urashaka ko mvuga iki? क्या कहें आपसे? Ni ikihe kintu navuga कि वो टूटा हुआ cyatuma wizera yuko विश्वास फिर से नहीं जुड़ सकता, जिंदल साहब? utazongera gutsindira icyizere cyanjye? Eh? Mvuga iki? Ntabwo nzongera kukwizera. ठीक है Guddan. Sawa Gudani. अगर तुम्हारे दुख की वजह मैं हूं तो Niba ndi impamvu yuko ugikomeje kubabara, आंसू नहीं दूंगा तुम्हें। ntabwo nzongera kukubabaza. पापा, यहाँ मैं अपनी पत्नी और जिंदल भवन की सास को वापस ले जाने आया था, लेकिन अगर उसकी कीमत गुड्डन के आंसू है Niba Gudani bino bintu biri kubabaza amarangamutima ye, अपने साथ। ntabwo ndi buze kumusubiza mu rugo iwanjye. Ntabwo agomba kuza kumutora nk'uje gutwara inshoreke, ariko byibura hari ikintu ndi kugusaba. के लिए बिल्कुल फोर्स नहीं करेंगे। Mwese ntihagire uze guhatiriza Gudani ngo agaruke mu rugo. और जब चाहे Ke Gudani yitekerezeho igihe cyose ashaka, afate igihe cyose akeneye, azagaruke mu rugo abishaka. Najya kure ye. लेकिन उसकी आंखों में आंसू बिल्कुल नहीं। Ariko ntabwo nakihanganira kubona ari kubabara. Hey, rero ndabinginze, Don't force. ntimumuhatirize. Ntuze kumuhatiriza, sibyo? Niba adashaka kuza mu rugo. मैंने गलती की है। Gudani, ndabizi ko nakoze ikosa. के लिए मैंने दिन रात मेहनत भी की है। Nanjye ndi gukora ibishoboka byose kugira ngo nkosore amakosa yanjye. हूँ कि तुम्हारा दिल Nitaye uko wabihakana, करता है। ndabizi yuko ukinkunda. यो मैं बांध कर अपने साथ। Ntabwo rero nshaka kuguhatiriza ngo tube turi kumwe ku ngufu. तुम भी आजाद हो। Urukundo rwawe wahitamo icyo ushaka. और मैं जानता हूँ कि तुम्हारे इस प्यार पर सिर्फ मेरा। Ndabizi yuko ukunda ari njyewe gusa. अपने आप आओ। Rero wagaruka. लग के मुझे बताओगी कि तुम मुझसे Uzagaruke iruhande rwanjye ubishaka. Nuko nifuza ko ibintu bigenda. Eh? Ariko umubyeyi we nahashaho tajya kukubwira ati ubu ugiye kunsebya, abantu bose bagiye kumfataho ikiganiro. और उसका निशाना। Antara, ntagira ngo nkwibutse ko yacitse, wari gushaka ni wowe. तुम्हें खुद पर पूरा भरोसा है। Ndabizi ko wakirinda Gudani. कोई भरोसा नहीं है। Ariko njye sinizera Antara. Antara yakora icyo ari cyo cyose. Witonde, ugomba rero kwiyitaho. बहुत important. Urabizi kuri uri uw'ingenzi kuri njyewe. Important. Uri umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye. Ntabwo rero ugomba kuba uri aho ngaho udashaka kwiyitaho. Mbe ngiye. पापा, गुड्डन की और इस घर की सुरक्षा मेरी जिम्मेदारी है। 24 Pa, urabizi yuko Gudani n'umuryango we ari inshingano zanjye kuba batekanye. घंटे आपके घर के बाहर पुलिस तैनात। Polisi igiye kubarinda amasaha 24 ku minsi 7. ख्याल रखिएगा। Rero mukore ibishoboka byose Gudani ntiyongere kugira ikibazo agira. Bari kumuhata ati subira mu rwawe, ibiki n'ibiki. Ubu ngubu ku rusengero bazavuga bate? Bazavuga ati sinzi kurera. Ibyo bintu byose nyine turabizi ko bajya babitubwira. Noneho ibihungu bikuru nkatwuza ibintu baba batubwira aha. Rebe sasa barakwereka yaje hano tangira guhamagara Refati. तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? Refati, kuki wahamagaje aha ngaha? तुम्हें मुझसे Sasa ngade yaje hano byitwa ngo ni Refati wamuhamagaje, ko Refati tumufite mu rugo ageze aha ngaha ate? यहाँ क्यों? Ese kuki wahamagaje aha ngaha Refati? वहाँ अंधेरे में कहाँ? Refati, kuki wahagaze aha ngaha mu mwijima ra? Kumbe rebe rebe Antara, ni wowe? Ntabwo ndi mu mwijima, ahubwo njyewe ndi umwijima. Angade we, polisi iri kumera uko yagutwaye, kuki uri hano? मुझे यहाँ पर बुलाकर बहुत बड़ी गलती कर। Ntiwakabaye wamamagaje aha ngaha. Tegereza sha, utaze wamamagare polisi. Agufatira itiyo kubita ku mutwe wa Angade. Urebe kubita umutwe. ये तुम्हें यहाँ बुलाने का मेरा एक मकसद था अंगद। N'ubundi nari mfite impamvu yo kuguhamagaza aha ngaha. Aramukomeretsa ku mutwe. पता है क्या, सबको ये लग रहा होगा कि मैं रानी के पीछे जाने वाली हूँ, लेकिन मैं अंतरा Abantu bose bari gutekereza ko ndibuze gukurikira umwamikazi ari we Gudani, को अपना मोहरा बनाऊंगी। Ahubwo nakurikiye abo twakwita ngo ni abamugaragiye. Rero ngomba kugukoresha kugira ngo ngere ku ntego yanjye. ये जो प्रेम कहानी है ना गुड्डन और अक्षय, Kugira ngo nanjye ndangize urukundo rwa Akshati na Gudani, mbarangirize icyarimwe, ngomba kwifashisha wowe. Bariya bombi bari bagomba kumenya yuko ngomba gukora icyo ashaka. पता है अंगद, Angadi we, urabizi muri za filimi z'Abahinde सबसे important होता है, मतलब सबसे buriya climax ni ibirenze kurenza ibindi byose. Noneho igice kiba gishishikaje है ना, उसमें तुम तो एक छोटा सा ni igihe climax agiye mu mukino nk'uyu nguyu, हो रहा हूँ असली। Wowe ugasanga uri gukoreshwa. Actually Mu by'ukuri rero ufite ubugambo bwinshi. Already हार चुके थे। Gudani n'ubundi yatsinzwe. पता नहीं उस तक ये खबर। Ikibazo ni uko atigeze amenya ibi byose. I am a genius. Shanda umunyabwenge. Urebe mbi Gudani dore aho yibereye. समझे क्या दर्द कोई जो रोज। जिया पे गुजरे हो कितनी मुश्किल यारा जब सांस गले से उतरे कदे यार हंसावेगा कदे यार रुला Ni yabaye akongera akibuka Gudani. जिया खेल रचा Ah, niko सूखे से पूछे रे नैना ना छूटे ना लागे कहीं दूर दूर चैना। Rebe tangiye kwibuka Gudani sha. Gudani wacu se वे राज छुपा गई सारे राता का Gudani araza gushyira amubabarire cyangwa के ना akureba. Reka mbabwire, आए kureba filime पानी nkamugera inama जिस niba hari umuntu wishyizemo yuko utazababarira पाए जीण rwose, niba ukunda no gusenga ugatanga n'amaturo, ibyo bintu uba ubyihoreye मेरे pe. नजरा Niba wumva ko लिया ukunda Imana, wagira mu byago ukayibwira ati Imana wambabariye iki n'ibiki, ugashaka kugirira imbabazi, ariko utazifitiye abandi ni ikibazo gikomeye cyane. चूर N'isengesho utera ntabwo rirenga ibitugu byawe. Ariko nimba hari urugamba rukomereye abantu ni ukubabarira, ni ukubabarira. Ndi kubivuga bitewe n'ukuntu njye nganira n'abantu benshi batandukanye, ugasanga umwana yanze kuba ari umubyeyi, umubyeyi yanze kuba ari umwana, inshuti ni uko nguko. Ha! Ako sha nawe agatangira kumva ijwi ry'umuhamagara cyangwa ni Gudani. Kumbi ha! Karashikitejemo yibereye ku tuntu tw'utugrapes yirira. Zoe यहाँ आने Ni gute wasanga कदम रखकर तुमने बहुत बड़ी गलती की है। Kuba winjije ahangaha ikirenge cyawe wakoze ikosa rikomeye cyane. Rebe तुम लोगों ने मेरे निशान Ese ntabwo mwibuka ahandi nakojeje ibiganza byangera? Yongera kwibutsa ngo wa mwaku ngo yabashyizemo. तुम्हें अंदर Ni gute mwakibagirwa ibyo nakoze? Police Waba uzi ibyo wakoze ra? भागी हो तुम। Warashe umupolisi uracika, शहर की पुलिस तुम्हें ढूंढ abapolisi bose bari kugushakisha. तुम्हारा Bibutse yakomerekeje muri ubu nawe understand that. Nta kuntu bino bintu wabicika, urabyumva neza. Hehehe, tuza ariko tuza wana kamanze ahubwo mwe ni n'amazi hano. पानी पियो। Akira amazi, akira amazi. करोगे ना तुम्हारी नसें Wibwanuka, wibwanuka, ibyo bintu ntabwo bikubereye. Specially उस गुड्डन का। None se ubwo nubwanuka ukagira ikibazo ninde uri buze kwita ku muryango ra? Ni Gudani. Nongeye kuvuga ku izina rya Gudani n'icyo kinwa cyawe cyanduye. नहीं करनी लूं लेकिन किसी और कर नहीं सकती हो। None mvuge irihe zina ry'undi muntu aho? ऐसी सूरत क्यों बना रहे हो? Ah, wizinga umunyawanda. गुड्डन के पल्लू में जाके रो Niba ushaka kurira rero थोड़ा सा। byibura ufite intugu za Gudani, nshaka kumukina ku mubyimba. मेरा कंधा है ना। Ufite n'intugu zanjye. नहीं एडजस्टिंग तो मैं Sinahoze ndi umugore wawe se? रो लो आ जाओ। Byibura ibyo bintu nabigukorera. Arangije ahita kuri telefone. Phone लगा रहे हो। Ugiye guhamagara polisi ra? Predictable हो। Ako erega n'ubundi nawe mbese ibyo ugiye gukora. मैं तुम्हारे घर में ऐसे बैठ के अंगूर खाऊंगी। Kubera icyo ubundi nakwicara nkirira ziriya mbuto इतनी बेवकूफ लग nagwa n'icyo kunywa, utekereza ko ndi igicucu bigeze aho ngaho? Reka reka. मुझे लगता है तुम्हारी ना वो गुड्डन के साथ ही चली गई। उसकी कंपनी में रह के ही असर हो रहा है क्या? अंतरा Antara, लोग आ जाए उसके पहले ना मैं तो mbere yuko bari abapolisi bagera aha ngaha rero, mufitiye impano, mufitiye impano, mufite impano. मेरी तरफ से तुम्हारे लिए gift with love. Yamuha impano, mfitiye impano dore nyigwanya urukundo rwinshi. Blessed आशा है। Ibi ni ibikira ना uri mu make. खोलने से पहले ना अपने दिल को स्ट्रॉन्ग कर लेना। ओके लाइक बिल्कुल strong. Faint went मत हो जाना। Like open open चलो चलो। Fungura urebe, fungura urebe, fungura impano urebe. Ajya kureba, reba hano harimo urwara, harimo urwara, harimo urwara. N'abandi bose barabibona, n'abandi bose barabibona. Ha. नाखून। Urwara. खून भी है एक Uru rwara nyine rwaturutse ku mubiri w'umuntu, ni urwande Antara. देखो मत। Ese kuri gusakuza cyane? Police वालों पे वो गोली चलाई थी ना। Kubera ukuntu narasura umupolisi, urusaku rw'imbunda rwangiza amatwi yanjye. Wisakuza, biri kumbangamira. तमाशा। Biri kumbangamira pe. अभी तो नाखून आए, तमाशा तो Ni ururwara gusa। टांग या हाथ ऐसा। Ntabwo ari ukuguru kose cyangwa ukuboko cyangwa umutwe। नाखून किसका? Ntabwo wakeka ururwara ni urwande rero. Uru rwara ni urwande, icyo kintu ndi kukubaza, bwira. Urwara ngo ni urwande? तुम्हारे भाई। Urwara ni urw'umuvandimwe wawe Angadi. Biki? Umugore araje atesha umutwe abagabo bari hano uko ari batatu, babuze icyo bakora. कद में तुमसे छोटा है ना। Kandi mugufi murumuna wawe। ना पड़ेगा, हिम्मत बहुत है। Yemwe kuvuga yuko Brave, very impressed. Sha, afite umutima ukomeye, yanyemeje. Bwira, petit frère wanjye ari he? भाई को कुछ भी हुआ ना। Narakubure, nihagira ikintu kiba ku muvandimwe wanjye, ntabwo nzibagirwa ko uri umugore, nzakwica. Baza kumukiza, baza kumukiza. Common sense है ना, दिल से नहीं, दिमाग से सोचो, you emotional fool. अगर मैं मर मर गई होती तो पता चलता तुम्हें अंगद कहाँ है? Yatangira kubanyega। नहीं पता चलता ना। Ibaze ko udashaka kumenya niba yapfuye cyangwa ari muzima। प्यार ने तुम्हें ना बिल्कुल अंधा बना दिया, मतलब पागल। Urukundo rwatumye uhinduka ipanci, warasaze। Guddan की संगति में इसलिए। Kuko Gudani yagukuyemo ubwenge we. Ariko rero Angad Angadi ameze neza। और जिंदा है मेरा बच्चा। पता नहीं ये औरत मेरे परिवार का क्या क्या लेकर माने। Ese ubundi uyu mugore tuzamukorera iki kugira ngo areke umuryango wanjye koko? Nicyo ushaka, Antara? मेरे बेटे को कुछ Ariko nagira ikintu kiba ku muhungu wanjye, भी तो ndakuburiye, ndakuburiye. Ah, nyogokuru, mukecuru, icyo ari cyo cyose wana। Important बात चल रही है ना। Wimbangamira mu biganiro ndi kuvugana n'umuhungu wawe Akshati, kuko biri kundakaza cyane ziba। Oh my God. Mana we, ariko se ntabwo wagabanya ijwi ryawe ra? Siriya yabagarukiye। Just tell me what you want. Bwira icyo ushaka। सवाल। Aha, bwa nyuma na nyuma ubashije ikibazo cya nyacyo, naho undi wari uri kumboha. Bwira ibyo nk'ibyo muri filimi bite? बताया तो मैं उसको मार डालूंगी, अगर तुम Nujya kubibwira polisi, गड़बड़ की तो मैं उसे मार ndamwica. Nugerageza kunshuka अब unyeneho imikino, ndamwica। है कि इस वक्त अंगद थी। Angadi ameze neza by'aka kanya, icyo nakubwira। क्या लग रहा था? Mwatekerezaga ikira? को इस तरह से जिंदा Mwatekerezaga ko muri buze kunsebya? तरह मैं कोने में जाके बैठ जाऊंगी? नहीं, मैं जंगली बिल्ली। Nanjye sinjye ikintu nkora, reka reka, ngende wild cat, umwe kuri umwe। परिवार को Ndagenda bashwanya gusa। देखो, क्या है ना, Nkuko mubireba, करना पड़ेगा। mugomba kubyishyura rero। मेरी कॉल का वेट करना Mugomba gutegereza telefone yanjye। करना है, क्या करना है, क्या Rero nanjye ndaza kubabwira icyo muri buze gukora, nuko muri buze kugikora n'igihe mugomba kugikorera। लू में जाके थोड़े आंसू वांसू बहाओ ना। Rero mu gihe ntabahamagara, ugenda urire ku ntugu za Gudani ye। तो मैं उसे पर्सनली जाके बाय बोल सकती हूँ। Yarangije ahita agufatira icyuma, ariko ko mba ndeba ari gukanga gusa gutyo gusa, navuga ati mumumambireho gato yamanze njye gushyushya umuvumo sha. Yava ahangaha yabivuze rega. Rimwe na rimwe सब कुछ भी mwana udakijijweho ikinyafu hari ukuntu byorora utundi tuntu। भाई को Nubabaza umuvandimwe wanjye, ukababaza Gudani cyangwa umuryango wanjye, ndakora ibishoboka byose iki cyuma gikoresha icyo cyakabaye gikora। So I hope you'll be careful, won't you? Nizere kuri buze kwitonda। Proud of you. Ni ukuri rwose unteye ishema cyane, my boy. Bwa nyuma na nyuma मैंने जाके uhindutse nkanjye। तुम में भी उतना Uribuka ibyo nakubwiye ubushize? ही अंधेरा है। Uyu mwijima में barimo ni nkanjye. Akose buretse wana we। Guddan और अंगद तुम्हारे लिए कितने कीमती है वो। Njyewe nzi icyo Gudani na Angadi basobanuye kuri wowe। उन दोनों को target बना। Niyo mpamvu ari ubona tagetinze। अपनी जो कमजोरी होती है ना, किसी को बतानी नहीं चाहिए, नहीं तो मेरे Nyine niyo mpamvu utakabaye ubwira abantu neza neza intege nke zawe, से इंसान फायदा उठा। kuko abantu bahita bazifatirana। कान। Ariko hari ikintu kimwe nifuza ko gisobanuka। मेरे मुताबिक चलता रहा ना, Ibintu nibikomeza kugenda uko nabishakaga, तुम्हारा भाई अंगद umuvandimwe wawe ashobora kugaruka mu rugo amahoro, nta kibazo afite। उसकी लाश Naho ubundi rero, Jindal भवन में पहुंच जाएगी। Nibitagenda uko mbyifuza, icyo muri buze kubona ni umurambo. Kandi uzi icyo nshaka kuvuga, ni mubi cyane uyu mugore. Ikibazo ntabwo tuzi ahantu I need to go. ari. Ngomba kugenda rero, ngomba kugenda. Reka mfate akaga sireyibaga kanjye n'utu tubuto du. See you. Turi kumwe, turi kumwe. Mwebwe mutegereze telefone yanjye. नहीं AJ. Oya AJ. ना आपा नहीं खो सकते। Oya, ntugire umujinya, ikosa rimwe खतरे में आ सकते। ubuzima bwa Ngandi bwaba buri mu byago. Witonde, witonde. Umwana wanjye gusa ubu ngubu yaba ari hehe koko? Ngade, icyo ngiye gukora ni ukugusengera. जी, आपको क्या लगता है, गुड्डन सासू माँ को बताना चाहिए? Ibintu tubibwire mabukora? अंतरा के कब्जे में है। Ko Antara yashimuse Yangade? खतरे में आ सकती है ना? Cyangwa bishobora gushyira ubuzima bwe mu kangaratete? Oya. Guddan को कोई अभी कुछ नहीं बताएगा। Nta muntu n'umwe ugomba kugira icyo abwira Gudani. वैसे भी उसे मेरी किसी बात पर भरोसा तो होगा नहीं। N'ubundi ntabwo ari kunyizera. और अगर अंतरा को पता चला कि हमने गुड्डन, पुलिस या किसी को कुछ भी बताया, Rero Antara aramutse amenye yuko twabibwiye Gudani cyangwa polisi, तो वो अंगद के साथ कुछ भी कर सकती है। उसके सर पर खून सवार। bishobora kuzanira ibibazo Wangadi. Wa mugore icyo ashaka ni amaraso tu. Ntabwo iyo risk twakemera kubifata. Tugomba kugira ikintu dutekereza, ngomba kugira ikintu nkora. Mukecuru we byamucanze, arakora iki rero? Ko aricyo kibazo ndi kwibaza. Reka tugere tuyisoreze hano, reka nze dukomeza n'izindi episode. Yari episode ya 275. Murabizi, ndabakunda cyane.